Ebyiza kwimwese mwese mu kurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwe tubageza amakuru yaranze icyumweru na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Iradukunda Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira na makuru yaranze icyumweru kuri iki cyumweru tariki ya gatandatu kana mwaka 2023 nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko yakunze uburyo Arsenal yatsinzwe igitego ikakishyura ku isegonda rya nyuma ry'umukino wa Community Shield yakinagamo n'ikipe ya Manchester City ikanatwara igikombe kuri penalty. Umukino wa nyuma wa Community Shield Cup urakomeye mu Bwongereza ukaba bimburira imikino ya shampiyona. Ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona ikabihura n'iyo yatwaye igikombe cya FA. Arsenal nta gikombe yatwaye ariko yabaye ya kabiri muri shampiyona, ari nayo mpamvu yakinnye na Manchester City kubera ko yatwaye ibyo bikombe byombi. Umukuru w'igihugu abinyujije ku rubuga rwa Twitter nk'uko bisanzwe hasanzwe afana Arsenal yagize ati nshimiye Arsenal yerekanye ibyo bita kugaruka, ati nta kindi uretse kubikunda. Arsenal yasoje shampiyona ku mwanya wa kabiri mu mwaka w'imikino ushize bikaba byarayihaye amahirwe yo kugaruka mu marushanwa akomeye i Burayi ayizakina irushanwa rya UEFA Champions League. Iyi kipe nubwo igizwe n'abakinnyi bato igaragaza icyizere ko ishobora kuzatanga akazi ku ikipe yose bizahura. Iki gikombe cya Community Shield Arsenal yatwaye akaba ari icya 17 yegukanye kiri rushanwa. Dukomeje n'andi makuru yaranze icyumweru ubwo twanyurukiraga mu ntara y'Iburengerazuba. Twababwiye ko hari abaturage batuye mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu bari gutabariza aho umukecuru uri gusembera nyuma y'aho igisenge cy'inzu ye ngo kigurutse akabeshwa n'ubuyobozi ko buzamwubakira ntibumwubakire ngo n'inzu bwemeye kumukodeshereza ntibubwishyure. Reka byinshi kuri iyi nkuru tuyibaze tuyishime Jacques. Unabanganya imana Suzana utabazwa n'abaturage atuye mu mudugudu wa Nyabagoba kagari kane ngo umurenge wa Gisenyi wa karere ka Rubavu avuga ko ngo tiki 9/2023 aribwo inzu yagurutse igisenge gasezeranya n'ubuyobozi ko buzamwubakira ngo ariko kuva ubwo kugeza magingo aya yarategereje amasera mu kirere. Kazo mfite inzu yanjye yasenyutse ku 9/3 ubwo mara mu kwezi nashyizeho ihema ubwo nagiye nyagura rishwanyura ubwo noneho gitifu akagari arahagera ubwo mu 10,000 ngo nzakodesha amezi abiri nshatse inzu nayo ndayibura ariko umugira neza arambwira ati nanjye ibyo 5,000 ndajya nitanga mbishyireho. Ubwo arancumbikira amezi abiri kwa gatanu n'ukwa gatandatu ubwo ku kwa karindwi nta mafaranga nabonye nagiye kubaza gitifu akajya ambwira ati n'ejo n'ejo bundi. Ubwo bigeze rero ararambiwe aransohora ubundi ko nkuntu naje muri iyi nzu. Nuko imvura iraza yo mu kwezi kwa gatatu izamo umuyaga mwinshi inzira iraguruka. Ubwo rero kuva icyo gihe njya mubonaho gutya sinzi yaba mbona zirera gusa. Umukecuru ikibazo cye yahuye n'ibiza ku itariki 9 kwa gatatu baza kumusura bamwemera 25 ariko ntabwo yayabonye. Akomeza avuga ko ngo amaze gufotorwa ubugira kenshi ari gusezeranya amabati ngo ariko nayo ahabwe. Bamaze kumfotora inshundura 300 ngo bazama amabati bazama amabati. Nagiye ku karere barambwira ngo sisitemu ngo yarantarutse. Yantarutse ite kandi bambona muri sisitemu. Agiye kubasa rero bamubwira ko sisitemu yamwibagiwe ko ari ikibazo cya sisitemu ko azayabona ubutaha ari uko abandi bagize habaye ibindi biza bakamujyana na hamwe n'abandi muri raporo. Abo twafotorewe rimwe ba hano muri Rugerero barabayabahaye ariko inzu yanjye yasigaye hari. Nanone akomeza avuga ko ngo umukozi ushinzwe ibiza mu karere ka Rubavu yamubwiye ko amabati yari i Kigali ngo adashobora kujya kuyamuzanira atabanje kumuha amafaranga 300,000. Ntabwo umuturage umwe ngo ariwe ngo wagiye i Kigali ngo imodoka yajya kuzanira amabati i Kigali ngo yabihombye ngo leta yabaho ihombye ngo ntabwo yahagurutse imodoka y'akarere ngo kereka nifite 300,000 ngo nagende ngo ntabwo imodoka yaguruka ngo ari wenyine ngo ujye kuyamuzanira i Kigali.
ngo kereka abonye abandi ngo kereka afite 300 byo kwishyura ku moto ka kare ntago agurikira umuntu umwe. Nanone bamwe mu baturage baganiye na BTN TV badutangaje ko ngo nyuma yo kubeshwa ubugira kenshi n'ubuyobozi ko bumukodeshereza inzu y'amafaranga 5,000 ku kwezi ngo hakaba hashyize amezi 3 batayishyura ngo nyir'inzu yafashe umwanzuro wo kuyimwirukanamo ngo nibwo nawe yafashe umwanzuro wo kugaruka muri iyi nzu. Iti faramusuye amucumbikishiriza ahantu amukoda amutangira 10,000 byo kumucumbikishiriza ahantu none byararangiye ariko yamusaba akamurerega ngo ishoyisho nesho ubundi none nta hantu afite ho kuba. Bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko zamufasha kubakirwa ngo kuko nk'abaturage naho ushozi bafite bwo kumugurira amabati ngo uretse bwo kumuha umuganda bakoresheje imbaraga. Ntawe muturage muri iki gihe n'inzara ihari washa kugurira kumugurira ibati we n'umuganda twawe umuha ariko habonetse ingonga ya leta ndabatanza ngamabati twagerageza kumwubaka igiti twagitanga ako yabuze ingonga nini mwamukoreye ubuvugizi gusa akamugwana no baba bamuhaye ihema reba ubu ayije mu mugihe kizuba mwese imvura nigwa arabamo gute. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Tuyishimije Bosco umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisenyi yagize ati "Yatugana tukamenya ikibazo cy'uko giteye tukamenya ubushobozi afite niba nta bushobozi afite agafashwa bigenda ubundi iyo umuntu afite ikibazo hagana ubuyobozi bukamufasha kandi ubuyobozi ntabwo bugarukira kuri abo yarebye. Imwe mu nyigisho Leta y'u Rwanda yubakiye muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyira mu bikorwa umugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye ikabaha n'inkunga zitandukanye zibafasha kwikura mu bukene mu rwego rwo guharanira umuryango ubayeho neza kandi ushoboye binyuze mu muryango utekanye. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Uturage witwa Mukarubayiza Goderiva utuye mu mudugudu wa Rugarama ni mu kagari ka Kigeseho mu murenge wa Rugarika utabaza ku kibazo cy'umutekano muke ngaterwa n'abagizi ba nabi kandi bamwe na bamwe bakaba bazwi. Ibi yabitangaje muri iki cyumweru nyuma yaho ngo bamusanze iwe mu rugo bakamutemagurira inka zigapfa nawe kuri ubu akaba abaye hahangayitse. Inkuru ku buryo burambuye na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Mu gahinda kenshi atabaza Mukarubayiza Godereva umukecuru utuye mu mudugudu wa Rugarama mu kagari ka Kigeseho mu murenge wa Rugarika arimo gutabaza ngo nyuma yuko ahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano muke aterwa n'abagizi ba nabi ndetse abo bagizi ba nabi agashimangira ko ngo ubuyobozi bubazi ariko ngo ntibakurikiranwe. Iba bishingira ku kuba mu cyumweru dusoje barajwe mu rugo bafata inka y'imbyeyi bayitema ibitsi banayikata amabere barangije bayikubita umuhini mu mugongo ibyaje gutuma ino nka ipfa. Mu kuyibaga bayikuramo inyana yayo ikiri nzima nubwo nayo kuri uyu munsi yaje kuva kuri iyi si ya Rurema. Naje kugenda nazamutse ngiye kuri butike guhaha ngarutse nsanga inka yanjye bayikubise bayiciye umugongo bayikata n'amabere. Dufite umuntu dufitanye nuko andi hano mu rugo azanye n'umuhoro akagenda atandemye akabonwa n'uwitwa Bizimana akabonwa kwa Bizimana niho yatiye umuhoro urawutyaza ubwo abwira Bizimana turamuhoro batanze ujya gutemura mukecuru Bizimana agiye kumakara umwenda aza hano ariko ntabwo yambonye njyewe nari ndi mu nzu agiye akabonye ko ariwe warakoze n'ibyo. Mu ijwi rye avuga ko ibi ngibi arimo gukorerwa n'abo bagizi ba nabi ubuyobozi bwakagombye kugira icyo bubikoraho. Nifuza njye ni ukurenganurwa yiba bazi ko hari icyo nkosa ubuyobozi nicyo buberaho ngaza bukamusura kuko njye ndabona bimaze kundeba nari mbibi kuko nzitirawe n'umuhinzi njye nkahororera nazitira uruzitiro bakabukuraho icyo nkora ndazitira ndazitira bakahashwanyuza njye nanga ku inka zambuka ngo zijye mukwe. Usibye ibivugwa na Mukarubayiza n'umwana we avuga ko usibye kuba ino nk'igiye ndetse n'iyayo nabo ngo kuri ubu batarimo kuryama ngo basinzire bitewe no kurara umutima uhagaze. Ubu rero yaraje ahamagara umukecuru ntiyamwitaba azenguruka ahangaha amushaka ari n'umuhoro atamubonye yahise agafata inzira agenda atema igiti hariya cy'avoka amaze kugitema aragenda ageze ruguru akubitana mutwara Sibo aramubaza ati se
urwarugo kutarugendamo ko nziko mutumvikana abo urwarugiye mukuru kora mwiki yego ndagiye ngariko nzagaruka ndabizi neza ukandi ngo ningaruka nzamubona ko yaje asanga hejyamye mu kiraro icyo dukeka rero niba umuntu avuze ati ndagiye kandi nzagaruka kandi nyamara ukabona ibintu ko bimeze uko nguko urumva ko nta wundi muntu wakeka ko twagiye rero nibwo yagiye mu buyobozi ahamagara mudugudu azahangaha inkara yireba abona uko imeze abona ikibazo ko kimeze nyamara tumuhamagaye ngo dufashe ntacyo yigeze adufashe ubwo mutwara si bicyo gibyo bibaye ahise yandika ikayi aramwandikira ijya kwa mudugudu mudugudu arambwira ngo niba nta mutanga buhamya wabonetse ngo ibyo ntacyo byatanga rero akamara se mutwara si boka hari ngo ibya mutwara si n'ibya mutwara si bwo mfite ko nyobora na mutwara si bafite ukayobora ntibagira icyo badufashe ibi kandi binashimangirwa n'ikayi yanditswe n'umukuru w'isibo uyu muturage aherereyemo iyi kayi BTN ikaba yifitiye kopi ngo kuko uyu mugezi wa nabi yatangaje ko ngo agiye kandi azagaruka ni ikibazo gihangayikishije abaturanyi b'uyu muryango bagasaba ko inzego zitakagombye kurebera ibi hano arambwira ati ngwino urebe urwo nagushije icyo yageze hano asanga ndimo ndenga ibitoki nsanga inka y'uwo mukecuru iziriza akaguru kamwe iryamye hasi arambwira ati rireba ati bayikebye n'amabere gusa ntambwe nk'ibintu birababaje kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akagari bararuca bararumira tugerageje no guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge atubwira ko afite abashyitsi ngariko araza guhugukira araza kutuvugisha kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ntabwo yigeze yitaba telefone yacu ngendanwa yemwe n'ubutumwa bugufi yigeze busubiza turacyagerageza gushaka ubuyobozi bw'aka karere ka Kamonyi kugira ngo twumve icyo bagiye gufasha uyu muryango uvuga kugeraniwe ndetse bahangayitse cyane ku bw'umutekano muke ibi bibaye mu gihe inzego bwite za leta ndetse n'iz'umutekano badahwema kusaba abaturage kuba ijisho rya mugenzi wundi hagatangwa amakuru ku gihe kubashaka kubavutsa umutekano bityo bigakumirwa bitaraba hakibazwa impamvu uyu mukecuru ndetse n'umuryango we badatabarwa ugasanga ari umukoro ukomeye cyane ubuyobozi bw'aka karere cyangwa se umurenge nibagira icyo badutangariza kuri iyi nkuru tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valensi Papi Ndahiro Valensi Papi muri cyumweru rwo twanyukiraga mu ntara y'Iburasirazuba twabwiye ko hari bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rugarama akagari ka Remera batabaza aho bavuga ko ngo urugomo rukomeje kugaragara muri aka gace rukomeje kubateza umutekano muke ibi babitangaje nyuma yaho uwitwa Gilbert atemaguriye uwitwa Kizimana Jean Paul akenda kwasiga ubuzima ngo biturutse ku makimbirane bari bafitanye mu myaka igera kuri 5 ishize umuyange Jean Baptiste arakomeza umuhungu yamucice yinjira mu nzu kwa nyirika baraho bapimaga aba yagiye amukubita umuhoro w'umutwe narebaga yikubita hasi amaraso nabonye uburyo yavuyemo ndumva atari bubeho kuko ni yavuye amaraso menshi cyane mu kugera ku kabari kuwitwa nyirabava kuri ari naho haraye hatemewe uwitwa Kizimana Jean Paul atemwe n'uwitwa Bareka yabo Gilbert kwasanza aka kabari bamaze gukubitaho ingufuri gusa bimwe mu bimenyetso bigaragaza aho yatemewe birimo n'amaraso bikigaragara ndetse bamwe mu baturage babonye ibi biba bavuga ko ngo uyu musore wakoze amahano yari yahereye mu gitondo yigamba ko ngo agomba gutema uyu mugenzi we ndetse biza kurangira bikoze byageze ku mugoroba bishyira nka saa 10 hafi saa 10 n'imwe umugabo yikangije mu rugo azana umuhoro aje umuhungu bita niyo senga ati muhungu ahantu hagiye kuva amaraso tutise harava amaraso twagize gute ko tureba abantu bari kunywera hano bafite umutekano twagize gute birangiza uwo mugabo aje yari afite umuhoro hano ku mukandara turanawubona arawicarana nari mpicaye n'umugabo wanjye bita Barahira uwo mugabo nyiri ugutema yaje atujyamo hagati ngo birangije aradukikiza n'umuhoro mbwira abadamu twari turi kumwe ni rero hano hantu koko ndabona hagiye kuva amaraso ni dore koko wa muhoro bavugaga ndimo ndawureba uwo muhungu nyiri ugutema yari yicaye aho ngaho noneho nyiri ugutemwa yavuye mu nzu ya nyiri kabari yari afite radiyo ubwo yacurangaga indirimbo z'Imana abandi bamama bari iruhande rwanjye babyinaga bishimye mbona bameze neza nyiri ugutema yazamuye umuhoro ku mukandara
aba mukubise umuhoro w'igikano urebye aho mukugenda usa nkaho wigaritse ariko ku gikano wamukozeho nabwo wamukomerekeje umuhungu yamucice yinjira mu nzu kwa nyirika baraho bapimaga aba yagiye amukubita umuhoro w'umutwe narebaga yikubita hasi yikubise hasi nyirika bari yakure nkaho ashaka guhisha umutwe ngo agucengeze mu cyumba gihari uwo muhungu abarinjira musanzemo imihoro myinshi yagiye atemagura yimutemaguriye imbere mu nzu ariko n'ubundi yari yaguye yarambaraye urebye yashakaga gukuraho nk'ijosi usibye ko nyirika bari yavuze ati se kunyicana umuntu arakura ashaka kumucengeza mu cyumba ubwo arimo amugeragera imihoro myinshi cyane ndeba atema hose ahashaka habonye nari mari nagiye ko mbona aho twari twicaye mu nzu umuntu yinjiranye umuhoro amaze kwinjirana umuhoro ariko yamwinjiye inyuma amutema kwebwe turi munzu tumaze kubibona gutyo umwe yirwanaho kugira ngo dusohoke kumvaga nanjye nagiye kwihisha muri kono hari muri konwa nanjye ndeba umuhoro yinje umuhoro atema gutyo atema umunagwa hasi ku ruhande rwa bamwe mu baturage bakomeje kubabazwa nuko uyu musore watemye mugenzi we yamaze kumutema ariko ngo agaturokeshwa n'abandi baturage bari kumwe nawe ariko ikintu cyambabaje iyo baba ari nk'abantu bashyize hamwe n'agatsiko k'uwo muhoro gahari ntabwo uriya muhungu aba yaducice byanambabaje hari ukugira ngo umuntu ateme umuntu birora nurangiza unamufate nurangiza unashaka ibyo yatemesheje ubimwegeranya ngo aducike inzego z'ubuyobozi zidufashe kuko ahantu hari ingengabitekerezo ibintu biba hano hantu rero birakabije kuko watemye mugenzi wacu kuri natwe ejo yadutema hari abantu 20 mwe ukabari uwo muntu ananirana ate urajya kumufata ubundi ndaturutse inyuma kwashije ibuntu n'agatsiko kagaragaza nk'akaragatsiko k'urugomo mu gushaka kumenya byinshi ku miterere y'uru rugomo abaturage bavuga ko rubazengereje ku murongo wa telefone twavugishije umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama Gisagara Edite adutangariza ko ari mu nama gusa kuva ubwo ntitwabashije kongera kumubona kandi mu nama gatari abantu bakimo kuvugana tubavugishe hanyuma y'iminota ingahe ntabwo nzi igihe ikibazo kirimo gukemukira kiri busoreze gusa umuyobozi uyobora uyu mudugudu wavuga ko akimara kumenya aya makuru nta kindi yakoze uretse kwihutira kuyamenyesha inzego zisumbuye z'ubuyobozi icyo twakoze nabimenye hagati ya saa moya na saa moya n'igice mbasha kubimenyesha inzego zinkuriye nabimenyesheje komanda wa sitasiyo ya Rugarama mbimenyesha gitifu wa kagari hanyuma ubwo tubikurikiranira aho ngaho ubwo twatunganyaga iyi nkuru uyu musore watemwe yarakirembeye ku bitaro bya Kiziguro mu gihe uyu wagize uruhare mu kumukomeretsa we ngo yaratatabwa muri yombi naho abatuye muri aka gace bo bakomeje gutaka ikibazo cy'urugomo bavuga ko kibazengereje dore ko nubwo twari tukihagaze hari abasore babiri bari batangiye gufatana muri yombi bigaragara ko muri aka gace ngo nta munsi ushobora gushira nta bikorwa by'urugomo bihagaragaye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo meshe n'andi makuru yaranze icyumweru reka tuyakomeze mu ntara y'amajyaruguru aho bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Gataraga mu karere ka Musanze bumvikanye batabariza umubyeyi witwa Bimpaye Masengesho n'abana be babiri ngo bamaze igihe baba mu nzu imeze nka nyakatsi ndetse ikaba yenda no kubagwaho Umujyi kwa ndugu ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gataraga bwatangaje ko bugiye gusura uyu mubyeyi kugira ngo bashe kureba niba koko bwamwubakira cyangwa se bukaba bumukodeshereje inkuru irambuye na Gaston Irembere Abimpaye Masengesho ni umubyeyi w'abana babiri akaba atuye mu mudugudu wa Gatindori akagari ka Rungu umurenge wa Gataraga wa karere ka Musanze Uyu mubyeyi yaravuga ko amaze imyaka isaga ibiri we n'abana be bibera mu nzu imeze nka nyakatsi yabasaziyeho ikaba igiye no kubagwaho kubera ko yashaje igahengama hanyuma yabura uko abigenza akayitega inkingi kugira ngo idahirima Ikibazo mfite njewe ni uko ndi umuntu utishoboye nkaba nibanaga nkaba n'inzu igiye kungwaho nkaba ntakiraga ubuyobozi nka ndi kubasanganisha ikibazo mfite ntagira icyo bakivugaho uko nta muntu nta mabukwe uri hano hafi ngo mvuge ngo ndagenda mutakiri byanje nta mabukwe ntaki nta musaza wanje nta mama nta data nta hepfo no haraguru abo mfite hepfo na haraguru rero nimwe buyobozi Uyu mubyeyi kandi aravuga ko harubwo we n'abana be barara hanze cyane cyane mu gihe cy'imvura kuko bahura bikanga k'iyo nzigiye kubagwaho dore ko niyo uri muri iyo nzu uba wibereye nko hanze kuko inkuta zayo zisose nk'ibyatsi nabyo byashaje Imvura iguye kenze nko kusanganira umuturanyi akandiza umutaka
akaba ariko nirogosa namba sinjeho nabana banje tukasohoka tukareba nk'igiti twikingamo nuko mbaye kaba ndi kuvuga ndi nibisimba bwabyo byaza bikangurura none nkaba ndi kubasaba ndi ku inzu nagiye no kungwaho kane nkaba ndafite uwo mbitakira none ndi kugira ngo mube mwangwanaho muri nk'ubuyobozi bwigiriye hejuru. Uyu mubyeyi kandi aranavuga ko iki kibazo cyatahwemye kukigeza mu nzego z'ubuyobozi ariko agategereza ko yazubakirwa nk'abandi bose batishoboye agaheba durekana hamya ko bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bajya bamusaba ruswa kugira ngo ashyirwe ku rutonde rw'abazubakirwa akayibura aha akaba ari hahera asaba ko yatabarwa amaza kubakirwa nk'abandi bose batishoboye. Bipfiraga muri mu mudugudu kugira ngo banyandike babyohereze ariko ndimbone bari kubyohereza bigapfira mu mudugudu uko uri kubona nanjye uko mpagaze nuko ndi rukundeba bigaragare ko ari ruswa n'ababuriye kuko yomba nyifite nanjye mba narubakiwe nk'abandi. Abaturanye n'uyu mubyeyi nabo baravuga ko ubuzima bwe n'abana be burimo kaga gakomeye kubera inzu babamo imeze nka nyakatsi yabasaziyeho kabigiye no kuzabagwaho aho babasabira ko batabarwa vuba kuko ngo bari mu kaga gakomeye. Iki kibazo natwe caraturenze kuko ntiwabona umuturanye ari mu nzu imeze guca ngo uvuge ngo hari ikini wamufasha nk'umuturage kubuyobozi bwo bwagiye ico bumufasha haba kumwubakira kumboka mwubakira inzu imeze nk'iyabanda aho yangwa zagwe mu nzu imeze nka gutse yirutwa na nyakatsi no si nyakatsi ko yabaga ihagaze wenda nubwo yabaga isakajwe ibyatsi no nindi kaba yenda kugwa hari kubura akantu gatoya urumva atari ikibazo nk'abaturage tukumusabira inkunga yuko leta yamwubakira cyangwa se ikamujana mu mudugudu ahishanzwe ijana bari kuyango ubuzima bwe ibukure mu kaga. Iyo ni nyakatsi kandi twohora kumva kumaguru ko aha ni nyakatsi zakitse ariko mu mudugudu hagatindori ho byanze gucika niba ari ubuyobozi bwo hasi niba ari ubuyobozi bwo hejuru ntiho twabimenye hamwe b'abanyamakuru mwadukora ubuvugizi mukavuga naho iyo nziri n'umudugudu irimo n'ubuyobozi bukazahigerera iduteye impungenge urukubona ngewe ntaho nayibamo narara no kugasoza ngewe ntaho nayinjiramo ubuyobozi bw'amana ni burewe umuturage wabo ararengana. Ubuyobozi bw'umurenge wa Gataraga bwavuze ko bugiye gusura uyu mubyeyi kugira ngo burebe imiterere y'inzu yemo hanyuma be yakubakirwa cyangwa se be yakodesherezwa ubuzima bwe n'abana be butarajya mu kaga. Uyu ni Mico Myiza Herimani umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Gataraga. Abavuga muri Gatindori n'undi hari abandi bari kubakirwa ubwo nkuko wabibonye tuzavugana n'ubuyobozi bw'akagari turebe ubabare bwe turebe ibyo atunze turebe iyo myaka ye niba aricyo twamufasha kugira ngo abone inzu hanyuma abe yakubakirwa ibyo tuzabiganiraho tubiha umurongo ufatanye n'ubwo buyobozi bw'akagari n'abandi baturage tuyisubiye tugasanga ifite ikibazo mu by'ukuri yuko ishobora guteza impanuka twana batumukodeshereje no ku ruhande aramutse nta bushobozi afite ntabwo twakwemera yuko inzu yagwa ku muntu ubwo icyo nicyo turakigenzura byihuse. Kubera impungenge abaturanye b'uyu mubyeyi bahora nazo ko hari ubwo bazasanga inzu yabaguyeho barasaba ubuyobozi ndetse n'abandi bagera neza kuba batabara uyu muryango hakiri kare mu rwego rwo gukumira batarahasiga ubuzima. Gaston Irembere, BTN TV. Gaston Irembere naho mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali muri cyumweru twabwiye ko hari umugabo wahisemo kuzinga ibye harahukana ngo ni nyuma yaho yasabaga umugore we ko batera akabariro ariko umugore akanga ariko byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Jeremy Iradukunda. Ubi ihanzanga havutse ibigeragezo byinshi cyane nese ubu ngubu nimba umukunzi ukamushaka ukamutwara ngo uramukeneye umwifuzaho icyo wifuza wowe ubwawe ku giti cyawe genda umugabo nagiye gupagaza ubwo urumva jye naza nkahinduraho iki nta kintu nahindura noneho jye nagerageza kugira ngo mvuge nk'umugabo mu rugo nkahinduka ingegera nese nakongeraho iki ngomba guhunga kugira ngo mugire umutekano wanjye. Ni nyuma y'icyumweru Musengimana Emmanuel umuturage utuye mu murenge wa Gatenga akagari ka Nyanza mu mudugudu wa Songa ngo aza agasaba umugore we ko bakora ibikorwa by'abashakanye bijyanye no gutera akabariro gusa akamuhakanira. Uyu mugabo yaje guhita afata umwanzuro wo gufata imyenda mike agashyira mu gikapu agafata akagare ke akagashyira ku mutwe ndetse n'inkweto akazizirika hejuru y'iri gare agahitamo kwigendera ngaho kugira ngo atongane n'umugore ngo bibe byamuviramo ngo kongera gufungwa ngo kuko dore ko n'ubushize yari yafunzwe nyuma y'uko ngo yatse umugore we ko bakora ibijyanye no gutera akabarira kanga bikavamo amakimbirane bakarwana bikarangira afunzwe nk'uko uyu mugabo abitangaza. Sibyo jewe
ubuheruka najadiriye n'umugore baramfunga sibyo ngukuri kwanje kwimbitse sibyo noneho ngize amahirwe asabira imbabazi ndasohoka je ndi umukozi wa NPD urumva muri uko gusohoka ndabana jyewe nta kintu kizatuma nongera mbangura ukuboko ngo ubite umugore wanjye kuko ndamukunda yarambyari urumva so nimba wenda afite agize gutya agakomeza ya makosa yiwe buri kimwe koko twebwe ntago twumvikana kumvikana umugore niwe ufite ijambo noneho rero jyewe nimba naniwe bikaba bincanze mise mfata utwangwica kenda kanjye ngashyize mu gikapu ndangije mfata n'akagare kajya nubwo kapfa ariko nzashaka ubushobozi ngakoresha mise nkakubita ibitugu ndigendera icyo bwamfashije bwa mbere bwashyize muri gereza none nongera njye gereza njye gukurura isheni hejuru y'umugore afazari njye nafashe icyemezo ndavaho kugira ngo ndwane n'umugore kuko mbona ari byo tutari guhuza kandi noneho ariwe ufite uburenganzira muri leta kundusha afazari jyereka jyewe fata utwangushye nigende nimba nafashe utwenda nkadushyira mu gikapu n'ubujiji hanze ahangaha havutse ibigeragezo byinshi cyane nese ubu ngubu nimba umukunzi ukamushaka ukamutwara ngo uramukeneye umwifuzaho icyo wifuza wowe ubwawe ku giti cyawe genda umugabo nagiye gupagaza ubwo urumva jye naza nkahinduraho iki akomeza yifuza ko yarenganurwa uburenganzira bwe bukaba bwakubahirizwa ngo kuko uyu mugore we akomeje nawe kumuhoza ku nkeke ngo ibi ngibi abifata nk'ihohoterwa umwana ni umwe nta wundi urasaba icyo ubuyobozi rero njye cyo nasaba ni ukundenganura twese abagabo muri rusange twese tukumvi bakumva ibibazo byacu kuko hari abarenganywa bakumva uburenganzira bw'abagore ariko twebwe abagabo ntibumvikane ibibazo byacu BTN yagerageje kuvugisha umugore w'uyu mugabo gusa ntibyadukundira aribyo byatumye duhamagara ubuyobozi bw'akagari ka Nyanza ngo tubabaze niba iki kibazo bakizi gusa nabyo ntibyadushobokera kuko uyu muyobozi yari ari mu bikorwa bijyanye n'umuganura gusa bamwe mu bagabo bavuga ko kumva uburinganire nabi ku ruhande rw'abagore aribyo bituma bagenda bahohoterwa umunsi ku munsi nyamara ngo bajya no kurega ku buyobozi buba bubegereye ngo nibubahe agaciro rimwe na rimwe akaba aribyo bituma abagabo bahunga abagore babo uyu mugabo ataye uyu mugore ndetse n'umwana bari bafitanye ikindi kandi ngo yari afite akazi kamuhemba neza ngo dore ko uyu mugore yari yamaze no kumushingira iduka ngo mu rwego rwo kureba ko umubano wabo ngo wamera neza ariko kuri ubu ngubu bikaba byaranze akaba ahisemo guhita yahukana yahukanye ku isaha tatu z'ijoro ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV bamwe baturage batuye mu murenge wa Gatoreho mu karere ka Kirehe bo bakomeje kugaragaza ko babangamiwe n'ikibazo cy'amakimbirane mu muryango wa kenshi aturuka ku businzi Fulgence Mubashankwaya arakomeza isuku n'umutekano umunezero w'umuryango aya namwe mu magambo agaragara ku cyapa kiyobora werekeje ku biro by'umurenge wa Gatore mu karere ka Kirehe gusa igitandukanye n'ibi nuko mu baturage batuye muri uyu murenge bagaragaza ko bugarijwe n'ikibazo cy'amakimbirane mu muryango aho bavuga ko kimwe mu kiri gutera amakimbirane ari ukumva nabi hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ku bashakanye cyane cyane ku ruhande rw'abagore bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwarushaho kwegera imiryango igasobanurirwa neza iyi gahunda kuko aya makimbirane rimwe na rimwe avamo kwamburana ubuzima hagati y'abashakanye ariko abagore ba kino gihe nanjye wenda nuko nagize amahirwe ubu nta mugabo ngira ariko usanga abagore batacyubaha abagabo ugasanga rero wareba nanjye ndi umugenzi wabo ariko iyo ndebye mbona bitoroshye mu kabari umugabo yataha nimba yari yohereje utwo guteka cyangwa se wenda mu murima turahari yamusanga mu katisi dutahe nibura bunyiriza bimeze gute ubwo rero ugasanga umugore ngo ukagenda ngo ndizana wanzanye kure nicyo ntabwo ari igisubizo wagushije umugabo cyangwa se umugore aho gutaha kare umugabo akaba ari we uri mu rugo kare abagabo rero bavuga ati urankuraho rimbira kujyana muri makeya rero abagabo babaye abagore
ntago bibura agaruka kubakubita ariko nabo bashyiremo akanyafu n'amakimberano cyakomeye kandi gukomera nuko batabivuga mbere y'igihe bakabivana mu mutima wabo bagera mu ngo bagatongana bagera mu ngo umwe ati yanshuze undi ati yanshuze iby'umutungo nabyo ntibabigemo neza kuri noneho ugasanga amakimberano araje bikavamo kurwana bakarinda intebe y'icyana ubu nyine babaye kwigenga bakabijyamo babijyamo ariko ngo ntunegeka wagira icyo uvuga ngo reka ngo uravuga iki amaburu uti nkorera iki ngo nawe gikore ingo ziba zifitanye ibibazo wenda barasezeranye babana ku buryo bwemewe n'amategeko ariko inyinshi muri zo zifitanye ibibazo by'amakimbirane ni zagiye zibana mu buryo butemewe n'amategeko ariko nk'uko mubizi nk'umunyarwanda igihugu cyacu kiba cyarashyizeho ingamba kigashyiraho inzego zitandukanye abafite amakimbirane bagenda begerwa mu buryo bunyuranye guhera ku rwego rw'umudugudu haba hari inshuti z'umuryango akamaro kazo nta kandi uretse kuba hafi ya ba baturage ahari amakimbirane bakabaha hafi kugira ngo bayakumire cyangwa agabanuke anacike burundu gusa nanone impamvu hagera bakagaragara ibyaha bikomeye ntabwo rimwe na rimwe imiryango imwe ntabwo igaragaza amakimbirane hanze abantu bashobora kugirana amakimbirane mu buryo bumwe cyangwa ubundi ugasanga ntabwo babigaragaza hanze na za nshuti z'umuryango mu mudugudu ntizimenye ku rwo rugo rufitanye amakimbirane rimwe na rimwe ugasanga ahantu habayemo ibibazo bagiranye amakimbirane agakomerera mu nzi iwabo noneho bikazabyara urupfu ariko nta muturage n'umwe uza ayo makuru kumenya niba koko iki kibazo cy'amakimbirane gifitanye isano no kumva nabi ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatore akiza mungu Adelite yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo gihari ngo gusa bari mu bukangurambaga bwo kurushaho gusaba abagize umuryango kutererana amakuru mu gihe bafitanye amakimbirane icyo babona nk'umuti wabafasha kubona ubujyanama hakiri kare umurenge wa Gatore si ikibazo kinini ntabwo navuga ngo ntayahari ariko ni nk'ahandi aho usanga bamwe mu bagize umuryango bateshukwa ku nshingano z'umuryango zo kubana neza mu muryango babitewe rimwe na rimwe n'imyitwarire mibi ituruka ku businzi bagasanga bahohoteye abo bashakanye nirwo ejo bundi tuganira birabona kubwiye cyese twagize mu ijoro ry'itariki ya 22 z'uku kwa kane aho umwe mu bashakanye yambuye mugenzi we ubuzima si ntabwo byaturutse ku businzi gusa ahubwo ngira ngo ni ukurikije uko twagiye amakuru tuyabona n'imibanire bari basanganywe hari uko abantu baba bafite imyitwarire mibi muri sosiyete mu bandi noneho icyo cy'ubusinzi kigasa naho gisembura ya myitwarire mibi agakora ibidakwiriye ibyo rero ngira ngo no mu biduha imbaraga dusanzwe dukora ubukangurambaga twegera umuryango tugira amahuriro tugenda duhuriramo n'imiryango mu kuyihugura mu kuyiha impuguro ku myitwarire n'imibanire myiza tugira inteko z'abaturage ziba buri kuwa kabiri tugira umugoroba w'umuryango wihariye uba buri wa kane wa buri kwezi n'ahandi dushobora guhurira n'amatsinda amatsinda y'abagore amatsinda y'urubyiruko amatsinda y'abashakanye aho hose ni platform tugenda duhuriramo n'imiryango kugira ngo twongere tuyihugure ku kijyanye n'imibanire myiza ku kijyanye no gukunda ubuzima ku kijyanye no gukora cyane bakabona imibereho kuko ibyinshi usanga imiryango igenda igirana ibibazo by'amakimbirane biturutse rimwe na rimwe ku mibereho itabaye myiza cyangwa ku byo bakimbiranye ku musaruro w'ibyo babonye ibyo rero nibyo duhamo umuguro ariko nyine birumvikana mu ishuri ntabwo abanyeshuri bose mwarimu agira amahirwe yo kubwira rimwe ngo batsindire rimwe
abo abaciyemo bakaduhemukira bagahemukira umuryango bagakora ibidakwiye. Ikibazo cy'amakimbirane mu muryango kugeza ubwo umwe mu bashakanye yamburundu ubuzima kikaba gikomeje kugaragara hirya no hino muri aka karere ka Kirehe. Ni mu gihe hashize iminsi mike by'umweru ku muri murenge wa Gatore umugabo akurikiranwe icyaha cyo kwica umugore igikomeje gutera impungenge abatuye. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe. Arakoze Frugence Mubashankwaya. Muri cyumweru kandi twabwiye ko perezida w'urugaga rw'abahesha b'inkiko w'umwuga yasabye abahesha b'inkiko kurangwa n'ubunyamwuga mu gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko. Anasaba abaturage kutigomeka ku byemezo biba birimo gushyirwa mu bikorwa. Asobanura ko umuturage uzajya urenganywa hazajya bagana bakamukemurira ikibazo. Ndahiro Farensi Papi. Mu bihe bitandukanye no mu bice bitandukanye hakunze kumvikana ikibazo cyo gushyamirana hagati y'abahesha b'inkiko b'umwuga n'aba barimo kurangirizwa imanza. Mujya abahesha b'inkiko baba barimo kuvuga ko bashyira ibyemezo by'inkiko mu bikorwa. Bamwe mu baturage baba batsinzwe mu manza runaka bagashimangira ko harimo gutesha agaciro imitungo yabo, abandi bagashyira amajwi ejo bavuga ko ibirimo kurangizwa harimo ruswa ngo kuko imanza ziba zigikomeje. Urugero ni hano mu murenge wa Gatsata ubwo twasangaga umuheca w'inkiko atarimo gucana uwaka nabo mu muryango wa Petronil. Ibintu byabereye ijabana mu mudugudu ihuriro byageze muri mpaka bavungo bagurishe mpaka bavugute hejuru ya miliyoni imwe teze inzu ya miliyoni 200 wayihaye n'agaciro ka miliyoni 40 gute. Nta muntu udukura haba twice afande dore ngibira ari gusohora ibintu byacu tudahari. Natwereka ikashimuruza nayo ntayafite nta kashimuruza afite. Iki urubanza ruracyaburanwa twarajuriye. Natwereke kashimuruza. Turasaba kurenganurwa. Turasaba Perezida wa Repubulika n'izindi nzego zibishoboye ko zadutabara. Ibi bintu birimo imbaraga za ruswa, harimo amafaranga ateye ubwoba. Icyo dusaba kurenganurwa nk'abanyarwanda mukatuba hafi. Kuko twe byamaze kuturenga, musaza wanjye bamaze kumufunga kubera toroma yo kwatakirira n'abandi basigaye sinzi uko bameze. Kuri uyu wa gatatu mu kiganiro cyihariye BTN TV yagiranye na Maitre Niyonkuru Jean Aime yabanje gutangaza ibijyanye n'uko umuhesha w'inkiko agomba kurangiza urubanza mu gihe afite ibyangombwa byose nkenerwa agaragariza umuturage. Aha kandi yaboneyeho no kugira icyo asaba abaturage muri rusange. Abantu babiri bashyamiranye kubakirana ntabwo biba byoroshye. Uko byagenda kose agomba kubonekamo utishima agomba kuboneka, ariko umuhesha w'inkiko ashyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko. Ashyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko rero nta kindi yakora gusa utishimye nta kindi wamukorera. Ariko icyo dusaba abaturage ni uko bajya bemera ibyemezo by'inkiko, bemera n'imyanzuro yafashwe. Abahesha b'inkiko mbere yuko yitwa umuhesha w'inkiko ni umuntu kandi aba muri sosiyete ni nk'abandi bose. Nabari muri sosiyete hashobora kuboneka mwabeza n'ababi, ariko byayenda kose niyo mpamvu igihugu kiriho cyashyizeho urugaga rw'abahesha b'inkiko kiraho n'amategeko n'umurongo ntarengwa. Iyo hagize utandukira urugaga nicyo rubereyeho ruramuhana, kandi ntakubeshye rwose mu bihano dutanga harimo igihano cyo gusaba minisitiri w'ubutabera akaba yakwirukana. Dushobora guhagarika ukwezi kumwe, amezi abiri, atandatu kwihanangirizwa, tugasaba no kugukura mu mwuga. Ibyo bibaho. Icyo nasaba abaturage rero ni iki? Ni uko icya mbere ni uko bemera ibyemezo by'inkiko rwose. Abaturage nabo benshi tuvugishije ukuri hari abatemera ibyemezo by'inkiko. Ku kibazo cyo gutesha agaciro umutungo runaka w'umuturage, ese ibi ngibi byo bivugaho iki? Maitre Niyonkuru Jaime, umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abahesha b'inkiko, nibyo akomeza asobanura. Iyo terime yitwa guturitsa igisasu nyumviye ntabwo nari nyizi, ariko ibyo uvuga ngo gutesha agaciro umutungo w'umuturage, papi ndakubwiza ko ntabwo bishoboka. Ntibishoboka, reka mbisubiremo ko bidashoboka. Urambaza uti kubera iki? Kubera ko ubu ngubu nta cyamunara ishobora kuba itanyuze muri sisiteme. Muri sisiteme ni ukuvuga iki? Hano turi hano ku Muhima, umutungo ugurishwa uri hano ku Muhima. Umuntu uri Paris mu Bufaransa, umuntu uri muri Amerika, umuntu uri Londres mu Bwongereza ago ashobora kuwugura yicaye muri Londres mu Bwongereza. Umuhesha w'inkiko arawufata akawushyira muri sisiteme, agashyiraho ibiciro, agashyiraho ifoto yawo ya wa mutungo. Icyo gihe umuntu uri mu Bushinwa i Shanghai
akajya muri system akabidinga turabafite bajya kugura imitungo hano Kigali bari hanze y'igihugu rwose ubwo kumbwira ngo umesho y'inkiko yabutesheje agaciro se yavuganye na wa muntu uri hanze ahubwo wowe muturage ni bya bindi mpereyeho wowe ufata umesho y'inkiko nk'umwanzu ukamuhunga wowe shaka abakiriya umutungo wawe yagira uruhare mu kuwamamaza wiwuhishira umesho y'inkiko arajya kumanika itangazo ku kagari ukarimanura nuri manura se uzagurwa make nyine kuko urimo kugira uruhare mu kutuma umutungo wawe utamenyekana najya gushyira itangazo mu kinyamakuru ujyane mu indi nkuru umutungo wawe usebye tino bintu biracitse umuntu uzagura umutungo wanjye bimuzamukoraho nakazi bamwe bagatinya bamwe bakabaye bawugura amafaranga ashira menshi bagatinya kuwugura kuko wagiye mu itangazo makuru uratangiye ugiye uvuye ku nzu ugiye kuyinda ati uzawugura biramureba noneho wawe ndufite udufaranga duke akawugura nawugura nta kindi nakundi biri bugende ubwo rero icyo nabwira umuturage rwose muturage nakore collaboration collaboration n'umuhesha w'inkiko uyu mubona nk'umwanzi ni ryari umuhesha w'inkiko wemerewe gutanga umutungo w'umuturage mu gihe urubanza rukiburana ntabwo bishoboka igisubizo kimwe ntabwo bishoboka ntabwo umuhesha w'inkiko ashobora kurangiza inyandiko mpesha itaraba itegeko kubera iki kubera ko iyo umuturage y'abaturage bamaze kuburana iminsi 30 igashira umuturage yagushyirishaho kashe mpuruza inyandiko mpuruza cyangwa kashe mpuruza nk'uko tubivuga noneho ya minsi 30 yashira ko ufite indi minsi 30 yo kwegerwa gutsinze mukumvikana buryo ki muzishyurana iyo minsi itarashira umuhesha w'inkiko ntashobora kuza kugurisha umutungo w'umuntu naho kubahesha b'inkiko bashyira igitutu ku baturage ngo mu gihe baba bagaragaza ko hari imanza bagiye kurangiza zikiburanwa ibi ngibi yeru yavuga ko ngo bidashoboka ngo kuko hari amategeko akurikizwa keretse wampa kese nkayibona nkayireba nibwo nagira icyo nyivugaho ariko rwose sinumva umuhesha w'inkiko se arimo ararangiza iki niba urubanza rutari rwaburana ushobora kwagomba kuba hari inyandiko mpesha inyandiko mpesha arangiza ni iyihe niba bakiri mu nkiko keretse gusa niba ayo masezerano bakoranye barayajyanye kwa noteri nyuma bakajya kuyashyirishaho inyandiko mpuruza niba bimeze gutyo ho umuhesha w'inkiko yaba ari mukuri ariko niba nta nyandiko mpuruza ihari kuko inyandiko mpuruza ni kashe mpuruza niko tuyita abaturage bayikunda kuvuga kashe mpuruza kashe mpuruza ni inyandiko ihuruza ihamagarira abahesha b'inkiko inzego za leta za polisi agenza cyaha ushinja cyaha gushyira mu bikorwa iyo nyandiko niba rero hariho kashe mpuruza umuhesha w'inkiko nta kindi yakora bagomba kubishyira mu bikorwa uwo muturage inama namugira niba koko yarareze ari mu rukiko naji niyandikira urukiko rwashyizeho kashe mpuruza yakashe mpuruza rugitesha agaciro BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi naho dusoreje amakuru yaranze icyumweru twari twabateguriye reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves wari uri ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguye amakuru icyumweru cyose akabageraho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.